Yesu ashimwe cyane ndagusuhuje umwami Yesu abane nawe uyu n'umwanya wacu Your Time Revival urubyiruko n'igihe cy'ububyutse turakomeje urugendo n'ubundi uyu munsi Yesu arawuduhaye nawo ngo tuwishimiremo kandi dukomeze gukora ibyo ashaka uyu munsi Imana iri kuvugana nawe ngo iki uyu munsi Imana iri kutwereka iki hamwe n'urugendo turimo rwo kugumisha amaso yacu gutegereza kureba neza dutegereje ububyutse dutegereje umuzuro w'imbaraga z'Imana ziri mu rwego rwo hejuru imbaraga z'umwuka wera imbaraga z'ubumana muri twebwe mu itorero ijambo ry'Imana mu gitabo cy'itangiriro igice cya 22 umurongo waho 8 hari amagambo meza avuze ngo Aburahamu aramusubiza ati mwana wanjye Imana iri bwibonera umwana w'intama w'igitambo cyo konswa nuko bombi barajyana tugiye kuganira turi mu kwezi kwa gatandatu aho dufite ijambo rivuga ngo kwizera kuduhindura abana b'Imana uyu munsi turaza kuza kuganira ijambo rivuga ngo Imana inama duhabwa no kwizera inama duhabwa no kwizera Imana iri kuvugana natwe uyu munsi ngo kwizera kujya kutugira inama Yesu ashimwe cyane nanezerewe cyane ubwo nakomezaga gutekereza ku rugendo turimo nasanze kandi namenye amakuru akomeye cyane tugomba kugira imitekerereze iri mu mutima w'Imana imitekerereze iri mu bitekerezo by'Imana hano turaza kuza gukomeza kuvuga ububyutse ariko ububyutse turi kuvuga twamaze kumenya ko ari ubuzima niyo mpamvu umunsi ku munsi Imana yiteguye kuvugana natwe ijambo ryayo ari nta yindi mpamvu ari ukugira ngo ihindurire imitekerereze yacu kugira ngo ise nk'imitekerereze iri mu mutima w'Imana ijambo ry'uyu munsi riratubwiye ngo inama duhabwa no kwizera abantu benshi bajya batekereza kwizera ariko nanone Imana yongeye kuduhereza kugutekerezaho uyu munsi ariko twiga kumenya ko kwizera kujya kutugira inama ese ujya ubasha kuba muri mu biganiro no kwizera kugera ku rwego rukugira inama kwizera kukakugira inama kwizera twamaze kubona ko ari imbumbe ni ikusanirizo ry'amakuru ufite ku Mana amakuru wahawe n'umwuka wera amakuru wahishuriwe n'umwuka wera amakuru yicaye mu mutima wawe aya makuru twamaze gusanga mu kitabo cy'Abaheburayo umwanditsi yavuze haravuga ngo na makuru uba ufitiye ibyiringiro udashidikanyaho Imana ishimwe cyane birababaje kandi byaba ari ubukene bukomeye cyane turamutse uyu munsi dufite urubyiruko mu itorero rwiteguye kuzana revival ariko rutiteguye kubasha kwiyemeza gushakashaka kumenya amakuru ari mu ijambo ry'Imana ni ngombwa cyane ko dutunga ijambo ry'Imana ijambo ry'uyu munsi riratubwiye ngo inama duhabwa no kwizera kwizera kujya kutugira inama usomye inkuru ya Abraham agiye ku musozi ahamagawe n'Imana ishusho y'urugendo rwe mu itangiriro kugera n'ahangaha dusomye iragaragaza kwizera Abraham yumvise Imana imuhamagara yizera ijwi ry'Imana yitaba ijwi ry'Imana arahaguruka agera ku rwego yahagurutse na mwana ariko Imana ikomeza kumubwira ko izamuha umwana ibyo byose turabizi ariko bigeze hano kwizera kuratangaje mwene data kwizera kujya kugukoresha ibintu isi yabireba ikabona ni ibintu bimeze nk'ibisazi bimeze nk'ibintu bidafite logique ariko gutekereza ku Imana iteka guhabanye no gutekereza kwanje nawe natwe abantu kuko Imana yahamagaye Abraham iramubwira ngo Abraham we zamuka umusozi ugende ufate wa mwana naguhaye wizeye wa wemeye umuhamagaro wanjye hanyuma umutambe nk'igitambo ndumva mushaka
kwizera kujya gutera gufata imyanzuro itandukanye ijana ku ijana nuko abantu batekereza kandi bakugira inama benshi bakubwira. Ariko uyu munsi turi kuvuga ijambo rivuga ngo kugirwa inama no kwizera. Aburahamu agendana n'Imana arayizera, agera ku rwego atangira gufata ibyemezo bimeze gutya bigayitse mu maso y'abantu kandi abifata amaramaje. Imana iri kuvuga ngo iki your time revive, kugira ngo iwe, kugira ngo ishoboke, ikeneye abantu bafite muri bo umutima wo kwiyemeza kandi bakiyemeza gukora ibyo kwizera kuri mu mitima yabo. Kuri kuvugana nabo, Imana ivuganira natwe mu bitekerezo byacu. Imana hari ibintu iri kuvugana nawe, Imana hari ibintu iri kukwereka, hari ibintu iri kukwigisha, hari ibintu iri kugusobanurira kandi Imana irashaka ngo ushyire mu bikorwa ibyo nyine biri kwinjira mu mutima wawe kandi biciye muri information Umwuka Wera, mu makuru Umwuka Wera ari gushyira mu mutima no mu bitekerezo byawe. Ibyo nta bindi ni by'Imana ishaka mwene data. Aburahamu rero arazamutse ageza ahantu afashe umwana, bigera naho umwana yikanga aramwise papa bite ko nta gitambo dufite, ariko kwizera kwari mu mutima we kumuha inama. Yesu ashimwe cyane. Nubwo Imana iba ibibona ko ibintu uri gukora, uri gutekereza bihabanye cyane kure nibyo abantu bari kukwereka ukwiye gutekereza cyangwa se bari kukugira inama, ariko nagirango ngo Imana izo ubwenge bwinshi ku rwego kwizera kw'Imana burya ntago kujya kutuyobya, ahubwo niyo tugaragara ko twayobye kwizera kuba gufite igisubizo. Imana ishimwe, imbere yawe kiba gihari, amaso yawe atari kubona ariko amaso yo kwizera areba. Kwizera rero kuratangaje, kujya kukugira inama kandi ko kukugira inama kureba igisubizo cyanyacyo aho kiri imbere yawe utari kureba. Imana irangije Aburahamu kwizera kwinjira mu mutima we kumugira inama. Ndagira ngo ngo uyu munsi Imana iri kubwira ngo utangire kumva inama zo kwizera. Kwizera kuramubwira ngo umva, humura, Imana yampamagaye izi no kwishakira igitambo. Imana yaguhamagaye mwene data izo kwizabigenza, kugira ngo ububyutse iguhamagariye kugira ngo bwake muri wowe buzane ubuzima muri wowe bubeho. Humura, duhaguruke tugende kandi dukomeza amaso yacu gutumbira Imana yaduhamagaye. Imana niyo kwizerwa. Ibigaragara ko bidashoboka, ibibazo biri mu buzima bwa buri munsi mu isi y'iki gihe mu itorero, birashoboka kandi kwizera Imana ishyize muri wowe kuzagutambutsa kukwinjiza aho hantu ubona ko bishoboka. Nta kindi kizabaho, kwizera kuzakugira inama ikwinjiza mu gihe cy'ububyutse. Dukeneye kwizera kugendana natwe, kutwigisha kandi kutumenyesha imigambi y'Imana kuzakazadusohora mu gihe cy'ububyutse Imana iri kuduhamagariramo. Reka nkwifurize umugisha, nkubwire ngo ni Youth Time Revival, ni urubyiruko n'igihe cy'ububyutse. Twari turi kuvuga inama duhabwa no kwizera, kwizera amaso kugira tudafite, kujya kuturebera ibyo tutareba kandi twakwizera twagumana uyu mutima tukabasha kubona intsinzi no gutsindishirizwa n'Imana. Ububyutse imbere yacu turabufashe kandi Kristo ari kubuturebera. Imana iguha umugisha, igendane nawe. Niwe ya ambasaderi ahamagaye Yesu kugira ngo ubashe kugaragara uyu munsi mu itorero ufite umuriro, ufite ububyutse, ufite karakta y'ubumana. Imana ikomere umugisha, igendane nawe mu izina rya Yesu. Amen.